Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Mama Ebenezer, karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana, Zaburi ya 50, umurongo wa 1 kugera ku wa 3. Haravuga ngo, Zaburi iyi ni ya Asafu. Imana y'imbaraga nyinshi, Imana rurema, Uwiteka iravuze. Ihamagaye isi uheraho izuba rirasira, uhagaze aho rirengera. Kuri Siyoni aho ubwiza butagira inenge, niho Imana irabagiraniye. Imana yacu izaza ye guceceka, imbere yayo umuriro uzakongora, umuyaga w'ishuheri uzayigota. Amen. Imana ishimwe. Reka dusenge Imana. Imana nyir'ijuru n'isi, Imana y'imbaraga nyinshi, twarakubonye imbaraga zawe zirakora. Imbaraga zawe ziruta izindi mbaraga zose, ziheri hejuru y'imbaraga z'abantu, ziri hejuru y'imbaraga z'abakomeye, ziri hejuru y'imbaraga z'amasasu, ziri hejuru y'imbaraga z'abagome, ziri hejuru y'imbaraga z'ikinyoma, ziri hejuru y'imbaraga z'ubwoko bwose, ziri hejuru y'imbaraga zawe, ziri hejuru y'imbaraga z'amafaranga, ziri hejuru y'imbaraga z'ururimi, ziri hejuru. Haleluya. Mana y'imbaraga nyinshi, niwe munyembaraga, nta wundi. Abandi imbaraga zabo zirashira, kubera ko umuntu arapfa, nyine ibyo yariringiye bigashira. Abandi igihe cyabo kirarangira, sezo yabo irarangira. Ariko wowe icyo ngukundira Mwami, uri Imana idasaza. Haleluya. Niyo mpamvu imbaraga zawe zihoraho, uri Imana itananirwa, ngo ntusinzira nturuha wowe. Imbaraga zawe ni nyinshi Imana. Uri Imana rurema, Mana yandemye, ngushyize hejuru iki gitondo, ngushyize hejuru uyu mwanya. Wewe wandemye nk'abandi wo, wewe wandemye nk'abamagaze, wewe wandemye ukampa amaguru, wewe wandemye ukampa amaboko, wewe wandemye ukampa ibiganza, wewe wandemye ukampa amaso nk'abandeba, wewe wandemye ukampa umunwa nk'abambasha kuvuga izina ryawe n'icyubahiro cyawe no gukomera kwawe. Wewe wandemye Mwami, ukampa buri rugingo. Haleluya. Uri Imana irema, wowe uremera abana mu nda zacu. Twagushinja iki? Ndagushimiye Mana. Elohim, Imana irema, Elohim we, ndagushimiye. Uwiteka iravuze, ihamagara isi uhereye aho izuba rirasira. Haleluya, haleluya. Erega iyo wowe uhamagaye, nta na kimwe kitakumvira, kubera ko uri umunyembaraga, mukageza aho izuba rirengera. Turagushimiye, ni wowe utegeka byose, ni wowe mugenga wa byose, ni wowe ubifite mu kiganza cyawe, ni wowe wabiremye ndetse ubishyiraho. Turagushimiye Mwami. Kuri Siyoni aho ubwiza butagira inenge, uri Imana y'ubwiza bwinshi, uri Imana y'ubwiza butangaje, uri Imana y'ubwiza urabagirana, uri Imana y'ubwiza burimo gukiranuka, uri Imana y'ubwiza bwuzuyemo imbabazi, uri Imana y'ubwiza bwuzuyemo ubuntu, uri Imana y'ubwiza. Haleluya, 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 haleluya. Uri Imana y'ubwiza bwinshi. Haleluya, ngo butagira inenge, nta gacu ko guhinduka kakugaragaraho Mwami. Ibyo ndabihamije muri iki gitondo. Uri Imana idahinduka, ibyo uvuze urabikora. Uri Imana itisubiraho ku magambo, ibyo uvuze urabisohoza. Uri mudatenguha, n'ukuri ndi umugabo wo kubihamya Mwami. Haleluya, ko ntiwigeze untenguha. Ibyo wambwiye warabikoze, n'ibisigaye uzabikora, ngo niho urabagiraniye. Haleluya, haleluya, haleluya. Rabagirana uyu munsi niho urambitse mu biganza byawe. Uyu munsi ndavuze ngo uganze. Uyu munsi urabagirane ku maboko yacu, uyu munsi urabagirane mu ntambwe zacu, uyu munsi urabagirane aho turi bwicare, uyu munsi urabagirane abo turi bwicare nabo, bitava ku mwuka w'Imana n'ibyo bijya kure yacu. Abatava ku mwuka w'Imana utase muri gahunda zacu, ibyo ngibyo biveho, ahubwo wowe wime, ngo Imana yacu izaza ye guceceka. Haleluya, ndagushimiye Mwami. Yo,
ndawakwiriye ngakorwe n'isoni. Mana uzaza we guceceka. Haleluya. Hari ibintu uzakura mu mvuvu ukabikorera ku karubanda kugira ngo isi yose ibimenye. Oh haleluya. Icyubahiro cyawe kibi ni icyawe. Tawagusimbura mwami. Shimwa. Icyo tuzi cyo nukuje kandi ntago uri buceceke. Kuri uyu munsi uraje ngo udutabare utugirire neza kandi ntago uri buceceke. Kuri uyu munsi uraje ngo ugumye utwigishe gusenga, ugumye utwigishe ijambo ryawe. Uraje kandi ntago uri buceceke. Kuri uyu munsi uraje ngo uduhe ubwenge, utwigishe ubwenge bwo mu buzima busanzwe, ubwenge bwo kubaho, ubwenge bwo kubana n'abandi, ubwenge bwo gukora akazi. Uraje ngo twuzemo ubwo bwenge. Haleluya. Imbere yayo muri uzakongora, umuyaga w'ishuri uzayigota. Haleluya. Haleluya. Turasenze mwami, nyemerera ubwanze, nyemerera ubwanze papa, nyemerera utegeke, nyemerera wime, nyemerera ntabaringe, ahubwo izina rye rihabwa icyubahiro. Igitondo izina rye rihabwa icyubahiro. Igitondo izina rye rishyirwe hejuru. Uyu mwanya ni wamamare, uyu mwanya mwami bimenyekana Uwiteka. Haleluya. Kari wowe Mana. Iyo cyo tuzi cyo nukuje ni wowe mwami. Uraje ntabwo ubicecetse, uraje urabikoze, biramenyekanye. Amaboko yawe ari maremare, amaboko yawe akomeye. Imbere yawe muri uzakongora. Ndasenze ngo umuriro w'umwuka ruva ku Mana utwika ibyari bikituboshye, utwika ibyatwirukankanaga, utwika inzandiko z'ibirego byari bituriho, utwike bishye bikomoke, utwike buri kintu cyose kitava ku mwuka w'Imana. Haleluya. Urakoze mwami, urakoze papa, ndagushimiye. Izina ryawe ni iry'icyubahiro, izina ryawe ni ryiza. Ndagushime kumanuye umuriro wawe kugira ngo tugote, kugira ngo turindwe. Ikidutekerezo gisanga umuriro watse, gisanga umuriro utugose. Igihagurukiye amaboko yacu gisanga umuriro watse, igihagurukiye imitwe yacu gisanga umuriro wawe watse. Haleluya. Haleluya. Imana yacu izaza ye guceceka, umuriro uzakongora. Oh mwami, umuriro wawe ukongore buri bigozi byose byari bikituboshye. Uyu munsi utubohore, umuriro wawe ukongore buri mpagarara yose maze tubohoke. Umuriro wawe ukongore buri mpamvu yose itava ku mwuka w'Imana maze tubohoke. Umuriro wawe ukongore ibyo batuvumye maze tubohoke. Umuriro wawe Yesu ukongore impamvu itava kuri Kristo maze mwami tugende mu mahoro, tubeho mu mahoro. Umuriro wawe ukongore buri mpaka yose itava ku Mana mu izina rya Yesu. Ibyatuburanyaga umuriro wawe biburanye mu izina rya Yesu. Amaboko yawe akomeye, yandi yagendaga kuri inziga ku magare ya Farawo, yandi yakoze ngo ifarashi n'ibihetse bikarukira mu nyanja byirukankanaga Abisirayeli kubagirira nabi. Natwe dutabare, ukoresha umuriro, ukoresha umuriro uzimye ibicaniro byadusabirizaga. Ukoresha umuriro ukureho buri mipaka yose yari iri ku buzima bwacu, mu mibereho yacu. Ukoresha umuriro wawe utwubahishe, umuriro wawe utumurikire, umuriro wawe tuwumve, mu mwuka wacu tuwumve. Haleluya. Amazina yacu tuyatwikirije umuriro, amazina yacu tuyagotesheje umuriro mu izina rya Yesu. Yesu Kristo singizwa mwami, himbazwa. Oh Mana y'imbaraga nyinshi, Mana uri rurema. Uwiteka uravuze ngo ihamagaye isaho izuba rirasira ukageza aho rirengera. Kuri Siyoni ubwiza butagira inenge, niho wowe Mana urabarigiraniye. Mana yacu ndabihamije, uzaza ntago uzaceceka. Haleluya. Imbere yawe umuriro uzakongora kugira ngo dutabarwe. Kongora ibyo gukongoka, twika ibyo gutwika, urandure buri kimwe mu mbaraga za Yesu, mu butware bwa Yesu, mu izina rya Yesu. Haleluya. Urakoze Kristo mwiza, urakoze nyiri imbabazi, urakoze nyiri ubuntu. Izina ryawe nirihimbazwe. Amen. Amen. Imana ishimwe, Imana yacu ihabwe icyubahiro. Reka nkwibutse niba ari ubwa mbere ukore subscribe, ariko kandi natwe dusangize n'abandi. Gira abantu byukije,
gira abo ubwiye ukanguye kugira ngo babyuke bisengere bahimbaza Imana. Shalom.